Quero agradecer a todos los integrantes, a Amenia, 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 a Ah,
z'Imana zamufashe akagira pe agahinduka. Haleluya. Ni gereza ikomeye cyane muri gereza zabayeho. Mu minsi ishize hari gereza ikomeye bitaga Guantanamo. Abanyamerika bafungiragamo abantu. Iyi rero ari na Guantanamo y'icyo gihe. Uwa muri gereza ikomeye niwayoboraga yarakomeye kandi umuntu wafungirwagamo barababazaga cyane baramutesaga cyane kandi byakorwaga bishorewe bihagarikiwe n'uyu mudiregiteri w'ibitwizo. Hanyuma rero aza gufunga abantu badasanzwe. Haleluya. Afunga abantu bagize bate badasanzwe. Kuba badasanzwe byatewe n'iki? Bari barizeye umwami Yesu. Abo bagabo ni bamwe bari bafunzwe ni Pawulo nande na Silasi cyangwa Sila mu kinyarwanda baba ba Sila ariko ni Silasi. Kurwara bajya kuvuga ngo yari umugore wa Pawulo. Arangije imbaraga z'Imana ziramanuka zikorera muri bo. Hari umukobwa wari ufite izindi mbaraga ngo zageraga inyuma yabo zivuga ngo abakozi b'Imana nimumwumvire ngo ariko Pawulo amwihangana inshuro nyinshi wageze aho yumva arambiwe gukorana n'abadayimoni bagenda bamusakuriza ngo arangije rero ngo aramucyaha arabona umwuka mubi muri bo n'ubusoke. Hanyuma arangije yitura hasi umwuka mubi umuvamo. Hanyuma kubera ko iyo yavugaga ibyo bintu iyo yarondoraga abantu urumva yavuze ko abakozi b'Imana baravuze ngo afite umwuka wo kuragura cyangwa umwuka w'amarira. Hanyuma arangije uwo mukobwa amaze gukira ashima Yesu ariko bashenya bamukoreshaga bamukuragamo inyungu barababara cyane ngo nibwo bafashe Pawulo nande na Sila barabafata barabakubita barabakurubana babajyana mu rukiko babamanura babajugunya muri gereza ngo ariko bamaze kubakubita cyane babashyira muri gereza bo hagati. Mu yandi magambo gereza buriya ni inzu nini kiba ari igipangu kinini kirimo amazu ariko kigira utuzu two hagati bafungiramo abantu bakoze ibyaha byinshi kugira ngo bajye kuri gahunda. Noneho ako kazu bamushyizemo hagati ni ukuvuga ngo yari ajyanye hagati. Hanyuma rero ubwo bari bajyanye hagati Pawulo na Sila bageze muri gereza ntabwo bihebye ngo bivovote bati twakubiswe twarenganye byabanye ibibazo n'ingorane ahubwo bibutse ko ijambo ry'Imana yababwiye Yesu yaravuze ngo nimuhumure nimugende mu mahanga yose mubwirize ubutumwa bwiza abazizera muzabatize mu izina rya Data wa twese n'Umwana n'Umwuka wese. Kwitondera ibyo nagize gute ibyo nakubwiye byose cyangwa ibyo nabigishije byose. Hanyuma kandi bari kumwe nawe iminsi yose ako kanya bavuze rero niko kabafashe kavuze ngo bari kumwe nawe iminsi yose n'ahantu hose n'igihe cyose no muri gereza ubwo bahise bavuga ngo ari kumwe na no ibibazo mubyo wize Yesu uba uri kumwe no mu burwayi no mu bukene n'abantu bakuvuze n'isi yaguhinze n'ibibazo byabaye izuba ryaguye cyane imvura yaguye nyinshi aho hose Imana iri kumwe nawe. Bakoze iki rero bamaze kumenya iryo jambo bakoze iki barabigize iki? Haleluya. Ariko mujye muririmba haleluya. Reparoni mujye mugira gute? Haleluya. Abarigiriye mujye mugira gute? Ababyeyi mujye mugira gute? Mujye muririmba turirimbira Imana kuko abo baririmbye barasenga ijuru rigira gute? Haleluya. Imana ishobora gusenga Imana igize ite yumva ifite amatwi uko niyo yaduhaye amatwi ntiyayabure yaduhaye amaso ntiyayabure yaduhaye kumva nayo rero igize ite iratwumva kandi iratureba. Iyo tuyisenze iyo tuyisabye iyo tuyambaje Imana yo mu ijuru iratwumva. Haleluya. Mu ijuru ryabumvishije bintu iyo nyumvishije ndakora nti iyo Imana yazikumishije bite jya usenga kugeza igihe Imana ikora. Hari ijambo mu kigiriki bakoresha iyo basenga
bakavuga bakoresha ijambo ry'impine baryita mu cyongereza cyangwa mu gifaransa ntabwo ribakiri ijambo risanzwe bagise icyo bita acronyme ni ukuvuga ngo ni ijambo rihinye ariko rero ryarabaye ijambo rimwe mu cyongereza ni ijambo risanzwe rizwi bita push push ni ukugira ngo ni ugusunika noneho bakavuga ngo sega pe irya kabiri rikurikiraho until kugeza uyu muyobozi wa gereza yakiriye Yesu nawe bahita bagira bate
ijambo rya kabiri ryabaye ry'igitangaza baramubwiye ngo urakira kugira ngo ute urakira irya mbere kwari ukwizera twabonye ko ingaruka inshuro ebyiri irya kabiri ni ukugira ngo ute ni ugukira iyo umuntu akize rero biragaragara iyo umuntu akijwe biragaragara nagira ngo umubwire ngo ukorana biragaragara aho mwigana biramenyekana aho ugenda biramenyekana kuko wagize ute wakize kikakubeshya kikakugereza cyarangiza kikagukubita hasi kikagutesha agaciro kikagukoza isoni kubera ko icyaha ni iki ni ikibi nagira ngo rero mubwire mu ijambo rya gatatu muyakoze yarabubahagiye yagize ate yabubahagiye amaraso yabaduyeho inguma arasongora nimutekereza abantu bakubise akaba ari nawe ubohowe akaba ari nawe ubuhagiye imbaraga zima ikindi cya kabiri hanyuma imbaraga n'ubwo z'ijambo ry'imana the power of the word of God ni uwo hari imbaraga z'ijambo ry'imana mu ijambo haleluya mu ijambo ry'imana harimo imbaraga zibahora harimo imbaraga zikiza harimo imbaraga zihindura kamere harimo imbaraga zihindura imitekerereze uko umuntu yibwiraga mu ijambo ry'imana harimo ubuzima harimo kurema harimo gukuraho harimo gushyiraho harimo ibyiringiro harimo icyerekezo imana ishimwe arangije ijambo ry'imana rikoresha kugira ngo ute ku arabuhagira abashyiraho imiti kuri gereza aho imiti y'ibanze ngo arangije amaze kubakorera iyo ngiyo izindi mbaraga z'agakiza umuntu yakijijwe yari muto kandi wakijijwe nyamara abanza wari kugomba kubana neza mukabana iki amahoro ni ukuvuga ngo iyo ukijijwe uba ubaye icyaremwe gishya ibya kera biba bigize bite biba bihindutse nubwo ari bo bagiriye nabi niba ugiye kubuhagira bivuze ngo iyo wakijijwe urahinduka yarahindutse rero hari cyane hari cyane hari taransifomasiyo umuntu agomba kuba taransifome n'ijambo ry'imana niba wabeshyaga birahinduka niba ari umuntu wambaye ukamureka ukamubabarira ukaba ariwe umugirira neza kubera ko ijambo ry'imana ni inkota yo kujya iyiguranya ikinjira ndetse ikagera no mu isoko bikabahugira ku bintu by'umuntu agize pe yibwi igafata imigambi mbi igahindura umuntu akaba muzima hanyuma icyakurikiyeho yarabatijwe yagize ate yarabatijwe nk'uko mwabatijwe uyu munsi kandi ibintu byose byabaye mu ijoro bibiri arabatizwa abe amaze kubuhamya abantu biwe nabo bemera kubatizwa ngo bamaze kubatizwa hanyuma ijambo ry'imana rigira imbaraga muri bo ngo warangije muri iryo joro arabatekera arabagaburira agakiza rero nagira ngo ubwenge ukazana amahoro n'ibyishimo ukagira umutima unezerewe ngo kuko yagize ate yizeye imana niba twizeye yesu niba dukijijwe niba twarabatijwe tukaba tutagira amahoro tukaba tutagira ibyishimo tukaba tutagira umunezero ntacyo twakijijwe nagira ngo ubwenge ngo hari amahoro azanwa nuko twizeye yesu ayo mahoro ntaterwa nuko kuri konti hariho amafaranga ayo mahoro ntazanwa nuko mu murima byeze ayo mahoro ntazanwa nuko wakoze ubukwe ayo mahoro aza ku musaraba ngo kandi atemba nk'uruzi ab'isi ntibagize bate ntibaya ntihamye ababa batijwe muzere kandi zigira zite zigumeho atari ko abantu bakunze ngo ubere imbuto mbere imbuto bagukunda bakwanga eri imbuto igihe icyo ari cyo cyose ndagira ngo tugarukire aho ngaho uyu munsi ni umunsi mukuru w'abatijwe ntabwo ari ugutinda ajya kubwira ngo ni mu zane impinduka aho mutuye ni mu zane impinduka aho mugenda abantu bamenye ko hari imbaraga mwakiriye mwakiriye imbaraga zirahishwa ijambo ry'imana mwakiriye ahasigaye mugiye gusenga imana ibabatize mu mwuka wera nimara kubatiza mu mwuka wera rero muzagira impano z'imana zizabafasha gukora umurimo w'imana muzagira ubutware muzagira ubudahangarwa imbere y'abadayimoni imbere y'isi imbere ya satani hanyuma rero gukorera imana ndagira ngo mbwire ngo nimugende musenge musaba imbaraga z'umwuka wera ariko reka tugaruke kuri uyu mugabo ngo uyu mugabo icyamubayeho baramwizere umwami yesu urakira wowe ubwawe nawe mu rugo rwe wose hanyuma agira umunezero kuko yizeye imana
byashobora kuri muri ntege ukabara utagizera Yesu umwami mukiza ukawutakira Yesu umwami mukiza tugiye gusenga Imana turajya kuduha amahirwe aya mahirwe ugize mu ijambo ry'Imana ndagira ngo wowe uyu mugabo nubwo ari umunyacyubahiro nubwo yari afite n'abamurinda ariko ntabwo yari yihagaze imbere y'ijambo ry'Imana yaravuze ngo inkugire ye arambwira ati izere umwami Yesu ari gute urakira niba uri muri iterambere ukaba ukeneye gukizwa ukeneye gukira ibyaha ukeneye gukira gukira ibintu byose byagukoza mu gitugu ntabwo ukibaza cyane ahubwo dusenge Imana ubwo ikimenyetso cyo guca bugufi mwahagukaho muri mugahagarara tukabasengera Imana mwahagukwe tubasengera Imana mwahagukwe muhagarare aho muri tubasengera Imana mwongere gukomere Yesu amashyi menshi cyane abizera bashya
irindi abakurikije inyigisho z'umubatizo basigaye sibyo n'andi mazina yose ariko hano kandi kera banitaga kitwa abapagani bahitaga n'abapagani ariko uyu munsi wa none utwo tuzaba twose tudusezeyeho mu izina rero nawe ni mukiri iki abashyitsi ni mukiri abapagani ni mukiri abanyagice ni mukiri abantu muri shatse ku buryo mwari kubona ngo urabona abizera bashya ibyo ni byiza muri abizera ukomeje kubyiza ariko ni mukiri abanyagice ni mukiri abigira umubatizo ni mukiri abashyitsi ni mukiri abapagani ni mukiri abanyagice mbi ahubwo muri abana b'imana nuko rero mugende n'abana b'imana kwizera mukongereho kumenya kumenya mukongereho kwihangana kwihangana mukongereho kwirinda kwirinda mukongereho kubaha imana mukongereho gukunda bene data mukongereho urukundo nuko ibyo biba muri mwe bikabaguriramo ntimuzaba abanyamute ku byo kugira gute kwizera ntimuzahane mu rugendo ubu rero mutangira urugendo rw'agakiza muzasabwa gukura mu mwuka ikizabakuza cya mbere rero muzagira ijambo ry'imana muzasoma iki ijambo ry'imana icya kabiri muzasenga muzatibika kuyiriza ubusa mumenye gusenga imana mumenye amasengesho yo kwiriza ubusa n'atara yo kwiriza ubusa mugire igihe cyo kwihererana imana ikindi muzagira abantu musengana ntuzasenga iwe yikubira umwe ukabishyira mu ziko kugira ngo ute urazima shaka abantu nka batatu bane cyane urebe n'abakubajije mu gukiza musengane mukore amakuru mfite amatsinda yo gusenga hanze ikindi mukorere imana mukorere imana imirimo itandukanye mu murima wa yesu harimo imirimo myinshi itandukanye nawe uyu muntu icyo wumva amatsinda ate azasarura kuko muzakoreramo ubukwe abandi muzasengeshezamo abana mwabyaye abandi muzashyigirizaho kuko n'abandi abana banyu baba bagiye gukizwa kuko mwakijijwe abandi aha ngaha muzahuza umwuka wera mu nzu y'imana aho musengera ahandi muzaba baririmbyi beza mu nzu y'imana hari imigisha y'imana mu nzu y'imana ni heza haleluya kandi ibintu byose bigomba kugira gute kuba bishya ibintu bibe bishya kandi indimi zanyu zihinduka ntihakagire ijambo ribi ryumvikana ngo yinjire abapasiteri bo bigire hino nshya abavugabutumwa ngo bazenguruke mwegere hafi muze mukurikire nshya yego kora uruziga tubigeze hano baririmbye nawe mushya nawe bigira hino nshya abantu bashyire hagati mwebwe abahanishije n'abandi bose bahaguruke kwakira aba bantu ko n'abantu bakomeye mwafashe icyemezo gikomeye icyubahiro tubahaye muzagira ubuzima gusa si byo si gusa duhagurutse ku busa ejo tuzongere tubone mu kabari tuzongere kubona bambaye ubusa tuzongere kubona tukara ku musozi tuzongere kumva urwana tuzongere kumva ubeshya basubiye mu nzira ndetse no mu bapfumu kwa jenoside mwungeri mwiza turagushimiye igikorwa gikomeye wakoze cyo kurarika ubu bwoko kandi ni ku mpamvu umugambi wagize wo kubaha agakiza kawe ukwakiza mu gihe nk'iki usa nk'uwakuye mu muriro turagushimira imbaraga zawe zakoze umurimo rero kandi turagushimira kuko ubwongere ubugingo bwacu bwemeye kukwita buri munsi wabagikije cyawo mu cyawe yiga mu mwana nibyo umurimo urakomeye imbere yacu kandi birakwiye ko dukomeza ibintu n'amahoko yo gusubira inyuma no kurangara ubu bwoko turabasabiye kugira ngo bagirire neza reka ibintu byose mu gihugu nk'uko ibazeho iya mbere bakumbure kandi bakubahe reka babe abanyangeso nziza muri byose kandi babe imyitegerezo mizima ku bakumenya n'abatari bakumenya ababarebye bose batari guhindukirira imana mu izina rya yesu kandi muri urugendo rukomeye turimo mwami imana yacu reka imigisha yose yo mu buryo bw'umwuka ibazeho mwana w'imana njye tuzi uko gupfukamye baguhamagaye data wa twese uri mu ijoro ubumve kuko ijambo ryegera tubwiye ngo bataragutabara uzabatabara ngo bataraguhamagara uzabumva mwami imana yacu ntiwigaragaze rwose mu
yegereye imbuto mwami imana yacu aho baherereye ari abanyeshuri ari abafite akazi runaka mu miryango mu baturanye impande zose haba no mu isoko bagaragaze kuri imana ihindura abandi babaza amateka ya mbere mwami imana yacu bajya bahamya ko ari abakristo koko nk'uko abigishwa bawe bageze ari amantiyokiya abantiyokiya barabitegereje babonye imvugo yabo uburyo bakunda n'uburyo bagendana n'uburyo buzuzanya bari bati bari abantu ni abakristo neza mu izina rya yesu mukiza wacu wakoze yesu amen turambuye ibiganza tugihagaze abaririmbyi twese hamwe turambuye ibiganza turabakiriye mu izina rya yesu kristo amen musubire mu myanya yanyu